Chérie, uhumura neza, uri mwiza. Windi wowe urimo urarota, wowe urimo uratinyuka kurota abagore mu rugo rwanjye, nta n'isoni mukaki ndota abagore munyenyenyo. Uzi ibintu wari urimo wowe? Umuntu ntabwo azasinzira mu mahoro. Kabuto gaki? Kabuto? Ngo urahumura, ukabibanye, ibyo ni ibiki? Wowe uratinyuka ukarota wirirwa ubuyera mu bagore, wigize inzererezi, none utangiye no kuzajya ubarotera mu ntebe zanjye. Higo? Abagabo baragowe. Baragowe si ibiki? Ubundi se mu mubare w'abagabo wowe ubamo? Ubwo se inzozi zibaye ikibazo kuba nari ndi kurota? Wowe ugatinya kurota ntacyo bitwaye, akibyo urota nibyo bifite ikibazo. Ko ndose abagore. Urose abagore nyine. Ahubwo sinzi ikibazo ufite. Nta kibazo mfite. Wowe uri kurota umugore ukamubwira ko asa neza ahumura wowe. Njyewe ubona nasa neza? Njyewe ubona nahumura? Ibyo bintu wabikuye? Nabikuye he? Nta muntu urota. Ninjye wakubwiye ngo uze kuryamamo hano. Urota avuga. Ibi byose ni ibintu uri kwihimbira, ahubwo sinzi ikibazo ufite. Cyakora ka nkubwize ukuri, wanera umujinya nkatumiza inama y'umuryango. Ahubwo sinzi amasaha ageze he ubundi. Madame, urazi ahubwo kangira utuntu mfata. Uru rugabo ni urugegera kandi. Kai! Kai! Bora kiri kurota nde? Urasa neza, urahumura. Kai! Kai! Kai wagatsindwa. Kai! Ariko madame, ko mbona izina Kai ribaye Kai, ni ibiki byabaye? Ntabwo uvuze ibyo ukora. Wowe uratinyuka ukifata ukarota umugore mu rugo rwanjye ku manywa, nabikubaza ukikubita ukajya mu nzu. Uracyafite ikibazo cy'inzozi? Uru rugo ntabwo urundaranamo wowe ukiri muzima. Ndahamagara famiye y'umuryango bagufunge kuko ibyo ngibyo ntabwo bibaho. Wowe urarota umugore hano. Ese narose mvuga? Warose uvuga. Kabuto ninde? Kabuto ninde? Mada ko tumaranye imyaka. Wari wumva ndota mvuga ku buryo ibyo bintu Kabuto ninde? Kabuto ninde? Kabuto. Ngo kabuto wanjye urahumura, urasa neza. Ngenda kunukira. Ndakunukira. Oya, ibyo ntabwo byaba ari byo. Ndakunukira ko wasanga nabi. Ngwiki? Urabizi ko ari we mugore nkunda. Uzi ko na parufe urabizi ko mu nzu ntayikundi iyo uhari. Ubwo kabuto yabahumuye gute ukuruta? Subwo hazi ibiki? Mata ibyo bintu ntabwo. Unzi ko nta kintu kirimo ra. Ubwo wenda naba natewe n'abazimu. Urifashe n'abazimu baguteye nyine. Ntago nabi. Babi cyane ahubwo. Ubwo wabaye imbobo, wabaye indaye mugabo. Mbega ugiye gupfa nawe ugiye gusaza wanduranye. Uye by'uburaya ariko hoye. None wadiga ututinyuka kurota umugore mu rugo rwanjye ku manywa. Biza gute nyine ubundi biba byagenze gute? Uba wariye ibiki? Uba wariye amavubi? Uba wariye isikwegegeri? Uba wariye ibiki? Gusa ariko nanone nawe ntiwirengagize ko inzozi zibeshya. Basanga ari ibintu byaje gusa bigahurirana ariko nta kabuto nzi nta. Yewe ntago nkeneye kumenya nimba inzozi ibyo zivuga ari byo cyangwa zibeshya. Niyo zaba zibeshya ka gihumbi ntabwo ukwiriye kwibeshya we ngo urote umugore uri hano. Ujye ugenda ujye mu mihana muri ba bagabo b'inshuti zawe, wirirwe cyangwa urareyo, ubarote cyangwa uhure nabo birangire. Ako nugera hano ujye ubitara imbere y'igipangu. Ariko reka tubifate ko zari inzozi. Urabizi ko ntatinyuka no kubifata. Njye no kubifata nk'inzozi ntabwo bishoboka mu mutima wanjye. Noneho ubyumva. Wowe urandotana umugore nanjye ndi umugore. Ujya kungira umugabo se? Sha. Bifate ko ari inzozi. Reka ibi bintu tube tubiretse. Mfite gahunda na ba basore na ba Devi. Reba se kuntu ba wigize serious. Umuntu akubonye yagira ngo uri umugabo. Ugende ubabwire ngo munsengera imyuka yanyu mibiri kunyirukaho natangiye kurota abagore mu rugo rw'umugore wanjye. Icyo kintu uvuze nicyo, ariko nawe ntutangire kubona ko nabaye indaya kubera ko ndose. None se ni guturota umugore wowe? Akubwira ibyo bintu byumvikana. Ari njye we ndyamye ndimo narota abagabo wabyihorera. Kabuto se buri uzi gute ko ari umugore? Ni igikize. Wasanga ari n'umwana cyangwa se wowe urota abana. Hari umwana tugira hano. Hari umwana tugira hano. Wasanga wenda ari uko mushaka cyane. Maze iminsi se nkubwira udushaka umwana ntiwanze. Komeza umushake, ubwo uzamutwita unanamubyare. Ndakubise ko nyafite gahunda. Ntiwumva se? None ubwo nindota abana nabyo biba ikibazo. Umwana se bamukirisha kuri? Umwana kuri bamukirisha urakuze. Okay, reka mbanze njye muri gahunda mfite ahubwo se wabanegura imyenda. Ubundi wereka nkubaze. Ugiye kuko muri izo gahunda uvuga z'abari abahungu cyangwa ugiye kujya kuraya noneho biri official? Ubu niyo ugiye kugenda ugasohokana n'agakobwa ukagenda ukakabwira ati we umugore yaranyishe nakuroza, sibyo ugiyemo? Sibyo ugiyemo? Vuga. Mada, iyo mico urabizi ko ntabingira. Wifata inzozi ngo uzishyire mu buzima busanzwe. Inzozi zihora kuki se bazise inzozi? Nta nubwo ukwiriye kurota wowe noneho hano bigeze. Ubyumve ko n'uburenganzira bwo kurota ntabwo ufite. Ibyo ndabireka. Noneho byembi kubwizemo ukuri, ntuzongere kurota. Madado ndarahiye ntabwo nge nzongera kurota hano. Ushaka ugende ntabwo byashoboka. Mu ndayo nazirare muzagaruke mu cyumweru gitaha. Njye ntabwo wandotana abagore kabiri. Oya, ibintu byo kurota ndabivaho. Ahubwo ntegurira imyambaro. Inde mutegura imyambaro yo kwambara ugiye. Ugenda umeze gutya nta nubwo usubira mu nzu. Uragenda gutyo. Niba bo mugiye guhura nabo nsanzwe nzi uragenda gutyo ntabwo uhindura imyenda. Sawa ntacyo, reka ngende n'ubundi nta bambona amasaha yansize ubwo turaza gusubira. Uragaragara se? Sawa mwirirwe neza. Wirirwe wowe ufite aho ugiye kwirirwa. Naho njye aho kwirirwa ho wapi? Usuhuza abo bagore bawe di. Nayahe wa? Nameze nkabandi wa. Birashamo. Ndakubona. Ko wabuze cyane. Aya, ntakukubura gute suzi nakazi kwirwa tuzunguruka. Faranga zabaye faranga. Muri iyi minsi ntakwicara sha. Nzakubwira. Oya. Uzuguma aho ngaho ubona igitangaza no kuri kwa Yesu. None ngo gute? Meze neza kabisa. Ahubwo se ko mpaye mbona hari ukuntu ibintu bisigaye byarahindutse. Ibiki byahindutse? We, ukuntu usigaye wambara n'uburyo nari nsanzwe nkubona. Ibintu bisigaye byarahindutse cyane. Samabuzi yo kurarana nashizemo wamba. Tuzi byabereye mu wanje wowe wa. Ni induru gutyo nsize inzu iri kwaka. Oya. Byagenze gute wa mugabo we? Reka nkubwire wa. Noneho wanje we. N'umuriro watse. Umuriro watse kandi sinzi ukundi busubire. Bitangaza birabaye. Gute bya ngaho bakumuciramo muri. Reka nkubwire. Kuribuka wa mukobwa igihe twari twagiye mu kabari iri hepfo, wa mukobwa witwa Kabuto. Kuramwibuka w'inzobe mugufiya ukuntu uteye neza tumbwire ko yagukoresheje mistake sha. Mistake ya aho ndirambika kuri ya ntebe hajya hanze kubisiza ukunda agatotsi kandwaye. Kiye kumva numvu igipasu cy'umutwe. Yankubise igipasu cy'umutwe ndavuga ati none ibihume binkubise. Kugira gutya ni nyamama waje. Ahagaze yabaye nkikizimu nono. Kuko ndavuga abakobwa. Kuko ndavuga abakobwa njyana. Gute? Muhuhe buryo. Wazurota. Ngo narose. Ariko kurota ni kaho namurose. Urota gute abyumva gutiwe? Koya igasimbize. Ngo narose niba narose kandi kuvuga kwa kundi bazarota bagenda. Je navuze gasinagiye. Hawe bwa buperepere bwawe sha. None ndagira kwimana mu ijuru aho. Nuko yama gukubita igipasu. Igipasu yandahica umutwe. Ndikonera ngo iriya ku ntebe. Gize ngo mvuge ngo abo bakobwa. Ngo abo bakobwa ngo beza ngo kundusha. Ngo bahumura neza kundusha. Ndabwira ati nyamama we imyaka tumaranye. Hari umunsi nigeze nko habe n'amarashi urabizi ko mwiriya nzu sinzanya kundi yarimo. Nyamama wanje ahumura naratoranyije wa. Siranka ndizaho. Ariko ikibazo uriya nawe ndikubona aransenyera. Nukuri aransenyera. Nyape yaragusenyera. Aransenyera. Ariko uzubona ikintu afite. Kandi ateye neza wa. Uriya wari kutwabaga. Naje narahumiwe. Nuko nukuri kwa. Ndashaka kwamburuya. Wavuze ngo amahuzu ukuntu nambaye. Aya ni nkayo kurara. Yanze konje kwambara ngo nambara andi mahuzu. Ego nyine yari yagumutse. Yanze. Yama yanga kuja guhindura andi mahuzu. Tegurira amahuzu ngo genda ngo Kabuto ngo yagutegurira. Ibyo wararanye wamubikomeza. Urabyutse. None ndahumye. Amahirwe nagize ga. Nkuko kanyanyaboroshe. Ariko abagore b'iki gihe bameze byacitse. None ndayisubiramo gute? Ibitangaza ni ibibazo. Ariko reka nkubwire nta mpamvu ihagarare nk'umutu umugabo ushaka. Oya. Ihagarare nk'umutu umugabo nta kuntu abagore bazoza badutera stress gutya. Ubuhe buryo niko nabonye. Ahubwo ndasubira mu kubita inshi kandi noneho burya umugore utarakozamo inshi gutya isize mu ngaho namutetesheje. Waramutetesheje. Kandi ndabibonye. Ni ukuri kwa Yesu. None ariko se nanone nimukubita barandahira nuko amabandwara gutya. Gutya sinomara n'iminota 2. Ubwo nibwo ubwoba nagize ndasohoka. Cyo naco ni ikibazo data mwiza. Reka kugira inama. None ngire gute? Reka kugira inama. Yego. Urabona nubwo natwe abagabo n'iki gihe dusigaye tugira imitwe ifunze. Yego. Ariko reka nkwereke. Gira gutya madamu wawe ndabizi yo kumva kandi abagore gani ko bazabamenya. Oya zanyumva ni shitani gusa yanje mwo. Sinzi ukuntu mugirana ibindi bibazo bitandukanye. Nta bibazo. Gira gutya. Wowe genda uje ku supermarket. Urumva? Ku supermarket ubwira gute? Ku supermarket reka mbanze nkubwire. Ha ntukaza uca mu ijambo. Ha urambwa nje kugura imbombo. Intambombo jewe nkubwiye ngo uje kugura. Gira gutya. Genda uje ku supermarket. Numara ushake aka gift. Kurumva sha? Kandi nyamara tuze tuba abagabo. Numara ufata ako ka gift wamugenda wamubwira ati mama mwiza. None ga nari kuzanye akantu narakosheje. Wama wishira mu makosa gana he hari amakandera. Oye ntakagutera. Aba bacuga nabo baza bakunda ibintu bigezweho. Tukazohora muri analogue sha. Maze kuba civilize sha. Nukuri kandi uracagira wa mutwe ufunze wawe. Uko nsinga cyagiye tugitubiriye. Ubu ni civilize ntiwobaga mu makaro ngo ukomeze ugume kwa kundi ufite umutwe uri minka gusa. Ba soft data mwiza. Naroroha. Wowe ugenda ukora ibi bintu ufate gift. Numara ugenda uyimushire wemera icaha. Kandi ni wemera icaha aramakubabarira. Kandi igitekerezo nico wa naramubonye hari ukuntu ashobora kukumvaho nuko nyine nawe wari wagumuse nawe sinza kwizera. Oya nuko nari kugira inzozi aramunsa bimira inzozi ngo sindote. Umuntu w'umugabo wovuga ngo cyangwa ngo wemere ngo namurose. Ariko ugenda ubikore gutyo. Subwo ari we wakora iki? Ntabwo sereka nkubaze. Niyo mpamvu nabyutse numva igipangu mwagiteruye we n'umugabo. Iyaba byashobokaga mfite nk'imbaraga ngo mu busature cyangwa muze n'ikibambasi. Siko nsohotse niruka numva ndabaze uramuturanyi yabaye iki? Wasakuzaga wavuga nsohotse nsanga n'umugabo wawe uri kubwira nabi. Imana umugabo mubwira nabi kuriya we. Ko ari uko wamwumvishije se ari kurenga. Iyo uba wari uhari ngo urebe ukuntu umuntu w'umugabo atinyuka. None se byagenze bite? Byagenze bite kugira ngo mugeraho mutongana mu gitondo? Si ibyo nakubwiraga se we wari uri kurota ari kuvuga kabuto urahumura kabuto. Umuntu w'umugabo aratinyuka akarota umukobwa mu rugo rwanjye. None se icyo nicyo mwapfaga ngo yarose umukobwa? Iki ubu mwapfaga yuko umugabo wawe ngo yarose umukobwa avuga ngo kabuto? None nese ubwirwa n'iki niba kabuto ari izina ry'umuntu? Kuki ataba ari imbuto yarose yenda ejo yiriwe arya? Ariko ye akazi umugabo wanjye akora agahugaburira he nimba. Nese niba ejo ntazo wamuhaye se kuri breakfast hani wacu gura imbuto akwica. None se uwo kabuto nyine wabwiwe n'icyo waje kubwirwa n'iki kari umukobwa? Ni gute se imbuto zirahumura? Kabuto wanjye urahumura neza, kabuto wanjye urasa neza. Urumva atari umukobwa? Ariko biranazegeje. Ubyuka umutuka kuri umushushu bikaya ngo nta. Iyo nza kuba mfite imbaraga ngo urebe ngo muhwanye n'ikibambasi yo gatsindwa. Yego komana. Jye nagiye kumva numva batumva abaturanyi hariya basakuje ura mugore. Nyirinzu ntiyamamagaye. Niko ntabwo ari njye bimubwiye banza ari wa mukobwa utuye hari inyuma yanjye. Ninjajwa ndabizi. Ko uri murasakuriza abaturanyi. Ndamwana nari ndi gusenga. None ngo umugabo wawe mwapfuye ko yarotaga yagiraga nta kindi kintu yakoze. Siko nyine nzi ko ari umufatanya n'abakozi. Yaragaramye mu ntebe. Ndavuga uko biri kose bari bagaramanya hari mu ntekerezo zose yaragaramanye n'umukobwa. Ngiye kumva numva arimo aravuga ibyo bintu. Si ubu ari nk'umugabo wawe cyangwa ari n'umuhungu mukundana tubyoroshye. Icyo ngicyo gusa ukagipfa n'umugabo tutagipfa. Kurota hakuzi ko abandi bagabo hari igihe anarota noneho ubona ari gusoma ukabona ari gushaka ukabona iminwa yayizanye anahamagara anagusoma ajya kumva cyangwa muri kubaka nk'urugo ukajya kumva guhamagaye nk'irindi zina. Iyo case ni iyo case yenda niyo wamuziza. Ahuye nabyo. Njye hari abantu bajya babimbwira ngo narose umugabo ngo nari ndyamanye n'umugabo ngo turi kubaka urugo ngo turi gutera akabariro ngo ngiye kumva numva mpamagaye izina ry'umukobwa ngo yego ngo yego ngo wenda akamuhamagara nk'izina agahamagara nk'irindi zina ry'umukobwa wenda ngo mute rwose aho ngaho ibintu nk'ibyo. Wenda aho ngaho wavuga ati ari gutekereza undi muntu ukimajina kwenda n'ibyo ngibyo ari byo ahora. Ariko kurota avuga ngo kabuto gusa njye umugabo nkamutuka ngo nuko yavuze ngo kabuto ibyo ngibyo gatuma mu gitondo umugabo atarenda naho uzi ko yagiye ataniborosha ahari. Ejo n'ejo bundi azatangira no hajya avuga uwo kabuto muvuge mu bindi. Nabifatiranye yagize ngo ntabwo yambana ikirara n'ikirumbo cy'umugabo. Ariko ufuye umugabo wabigeza kibobo wegera namwica. Aho kugira reka nkubwize ukuri. Aho kugira ngo umugabo wanjye azanca inyuma Imana izamujyana. Aho kugira ngo kagahinda nge nzakabemo. Uba wafushye mbese uba wafushye. None nafuha ngiye ko nabyo nkora. Ngiye ko nabyo nkora. Ariko reka maze nkwibarize. Wenda nuko nari naranze kwinjira mu buzima bwawe, ariko reka nkubwire nanjye ndamutse ndi umugabo naguca inyuma pe. Naguca inyuma rwose. Ngaho nawe reba uzi ko nta munsi n'umwe ndakubona byibura umeze nk'abandi bagore ufite fresheri nuguhana reba nk'ibi bintu mu mutwe wenda ikanzu yo da nta kitwaye wenda umumama agomba no kwambara akikwiza ariko nuguhora wipfutse mu mutwe ntashobora kukureba ngo mva kugere satima kandi abagabo nk'abariya baba bashaka kubona umugore yambaye neza yambaye akantu kagufi nk'ubu wakabaye wambaye nk'akantu kagufi wisize make up usa neza nyine ku buryo akubona akabona kugira santima n'ifemba ajya kumbona bwa mbere yambonye yambaye neza oya rwose buri abagabo nabo njya mbagarukira rimwe na rimwe hari igihe abagore bifata nabi ugasanga umugore ntazi gukaraba nukwirirwa mu bigutiya nukwirirwa noneho uranabihuhura noneho wowe ukabihura ukagenda ugatega no mu maso n'amaso ukamera nk'ininja ubusaza cyane rwose rwose pe nanjye ndiwe naguca inyuma none ko yaje kunshaka ari gutya ameze. Umugabo nyine buriya aragushaka azi yuko wenda ari ikibazo cy'ubushobozi buke ufite utabasha kwiyambika iyo yaje akaguha amafaranga kandi urugo rwanyu nta kintu rubuze iyo yaje akaguha amafaranga akabona ntiwiyitayeho akabona ntugize gute ahita abona nyine ko ari uko nguko agatangira kwigira muri ba bandi nyine none se abagabo urabayoboye nyine agushaka nyine kuko akubonamo kuzamubera umugore wo kumubyarira ariko natwe tuba tugomba kumenya ubwenge umugabo nimba gushatse ukagenda ugaharanira kumera nka babandi nka babakobwa bose abararikiye ku babandi abayumva yifuje ukisiga reka nkwereke nari ngiye ku muhanda ariko urebe nk'ubu wari wabona nsa nabi si ubara muri fresh uko twasezeranye ko ntazongera kurota mwiriya none nzaza mbora ngura amagift uko ndose ngura amagift regeho medata mwiza ariko yewe none ga tugaruke kuri business twavuze byinshi none ga wa mugabo we icyari kinzanya ahantu duhure nawe ira business wa business kuko business kiragenda neza nje ndakibazo mfite ikifaranga mfite ni kimwe sinshaka kongera kurarana ifaranga zawe data mwiza oya ukuri kw'Imana ifaranga zimbangamira cyane naje ubwanje mafite ibibazo none ga ndabonye ngo unyihanganire akushaka uburyo ubwo ari bwo bwose tuzadukora n'uzashara nguhereza ifaranga sinkazirarana akusha uziko uzi izina ryawe ko ari David ndarizi data mwiza David ndarizi urabyumva neza ndarizi ugomba ko umuntu usirimutse kuba ufite ifaranga zuzibyimbana uzikoreshe zibyimbane zibyara izindi faranga ibibazo umuntu w'umugabo ukiruka mu gicuku nguzanye ifaranga hari ibibazo ga data mwiza nuko wowe utari kubitekereza ikibazo gacanyu ndakibonye wowe ufite ibibazo by'ifaranga ntufite ibyo kuzikoresha undi ari kuzigumana akazibyaza umusaruro Filipiri mu bintu ngabingaha akazi garazungutse none urabonye ngo ubwo twohura ndakubwira ngo nta faranga uko kuko twokumvikana ndakuzi zimbega none urazimba ziri kuri phone cyangwa nari mfite 50,000 cash izindi ariko izindi ziri ku telefone oya yaho ni sawa naringize ngo urazitwaye zose ndamaze gutumira ku telefone oya etuma banzu utume zanashire mu banzu utume nta kibazo nitumara gatuva ahangaha twama tuja gushaka iyo gift oya wa iyo ngiyo kuri kwa iyo nukuja guhita twiza kunyama none aranyica oya tugira ikibazo n'umuhe zanashire mu kuranyibagiza wari wabona nsa nabi ubona ka lipstick mba ntagasize kanambereye ureba nk'agasaka mba nkambaye mba ni no mu rugo none se nkubaze ubu nanjye nzasuka nkiremo ayo mabara kireho izo nzara kuko mba mbifite ngendana n'ibyo bikapu buretse shereka nkwereke agakoryo ukorera umugabo umukorera agashya nubona uyu munsi atagufite sante nubona uyu munsi atagufashe nk'uko yajyaga agufata akigutereta uhita umenya ko nakubeshye shitani ntusige ibyo bintu uragira ngo ze ndashaka kugusiga ibi birungo warangiza ugakubitamo agakanzu kagufiya warangiza ukamutegurira ibiryo ku meza ukitera agaparufe akaza agasanga urahumura ariko ntanyirukana ntago akakwirukana abagabo nibyo bakunda sheri abagabo buriya barijijisha araza akakubwira nk'umugore abonye ngibyo bintu wisize kandi nyamara bagera hirya babona abakobwa babyisize bakabararikira mu rugo yasanga babyisize akisaza ngo ibyo bintu wisize ni ibiki ibiki n'ibiki kandi yagera hara niba bashaka rero nawe ugomba kubyisiga urabuza kureba uraza none ya mashyirahamwe bajya bajyanamo abagore bakajya kubigisha ibintu uyabamo yamaze ibintu by'ibiki ibintu by'amabuye n'ibitari by'amabuye byo kwisiga n'ibyo banywa bibamo by'amabuye kwisiga n'ibyo byo nzi n'iza make up nyine ugomba kwisiga ukiyitaho nta bindi gusa nta bindi uzi banywa cyangwa barya kugira ngo bagere aho abagabo bakabibigura. Shari ibyo ntabyo nzi mwana. Komeza nk'umuntu ubizi. Buretse ariko tuza ngiye nkwereka nkugire mwiza ureke kujya kandi n'ibi bitambaro bikuremo rwose. Data. Yewe ibyo bintu biranuka pe. Ariko se reka nkubwire. Ngo umugabo yaguciye inyuma. Ngo umugabo yaguciye inyuma. Sigira. Yego Rwanda. Ahubwo se wowe bataguciye inyuma ahubwo reka nze nkwereke. Abagabo baba bakeneye mani kubona abagore bisize. Nuko nyine utari umugabo nanjye sinakwereka. Oya reka nkusige urebe ubundi kubitemo agakanzu kagufiya uri kubyumva asanga wisize uhumura umutegurira ibyo kurya. Umugabo wawe nubona atabyishimiye uze kuvuga ko nakubeshye. Ngiherega ndabazinirwa ntetwa n'abagabo b'abagore. Bambwira ati ikigo cyanjye kirirwa mu rugo nuko gisanga nta numwe urafatisha ra. Ndafata nuko ari ibanga nose ngiye mbamba nyine abo ndambana nabo. Reka nihitandire chérie. Ayibonye. Wow, umva umugabo wawe noneho umuha akabizo nushaka kubimusige nibyo bakunda. Hari uwo mperutse gusoma ari umugabo w'abandi. Arabimusiga. Aranabirigata rwose mbona ugisobanura n'umugabo wanjye. Sha umugabo wawe ntabwo namwemera mama. Ukamwereka genda guca inyuma yo kuregura inshuti yanjye buretse. We vuga ngo uretse kirabo nakakonye. Wamwemera banza umbwira wamwemera. Ese umugabo wanjye ni mubi? Sha ntabwo ari mubi. Niyo mpamvu nyine nawe aba ashaka abakobwa beza bisize ibi. None ntabwo ari mwiza wo kuba wakwemera. Njyewe se. Njyewe buriya reka nkubwire. Buriya njyewe ngira ukuntu mpitamo mba nshaka abagabo banini b'inda. Inda si kumarira inda y'umugabo utari uwawe. Iranepa chérie. Umuntu ayicara wabibonye. Ndireba ne ngo mbibone. Ubu ngubu umugabo unshatse nagusiga n'akanga ariko ibyo birahagije ubundi ushyiramo akajipo. Umugabo wawe umukorere surprise umutungura umwereka yuko ibyo bintu nawe rega ntabwo binahe unyangira iki ko ushaka kuba nawe ushaka kuzanshinga nabanci nguca inyuma ku mugabo wanjye gusiga ibintu akunda. Neza kubera iki ugakomeza nkagoshuka ugakomeza ukambara ibyo nuzi ibyo bipfurumba byawe. Kubera iki wamenye ibintu umugabo wanjye akunda? Impamvu nuko namubonyanye n'wa mukobwa amabono hari ahepfo ariko ntabwo nguye ntuze kubimubwira nuko kuki utabimbwiye? Njye manje ngira ibanga ntabwo nyapfa kuvuga ibintu none nubivuze kandi njye ngira ngo nyine nkwibi ibanga kugira ngo kuko nabonye ibyo akunda. Njye nuko nta bundi ngira ibanga simba nshaka kuvuga ibintu by'umuntu. Umukobwa wanjye nyiwabo buretse we yareka ni mwiza cyane umubonye warwariye hamuka. Niyo mpamvu rero njye ndi kugira ngo umere nkawe. Umugabo wawe se akunda ikibona mbona nta nyasho ugira. Ihangane ibyo bintu nabyo n'abanyabikunda mbona urasa neza nyine nari mvuze akunda ibyo bintu byo kumunwa wisige n'akajipo nabonye yambaye ngo wambaye neza bwira umukobwa wambaye neza ku gakanzu karakubereye n'iki kandi nawe wanabirwa kumurusha nyamara uramutse ukambaye rega nta nubwo uri umugore mubi ariko ibyo bintu wambara nibyo bikugira umuturage. Ngaho wakoze kudoda ngaho genda. Ni ukuri kumana uraza kumbwira icyavuyemo kandi nzi ko birasohoreka nigire guhaha uraza kumbwira umva wowe mugirire gutya gusa. Kuma mwabanje kuraba gukingura ni gute? Ayi wese atangiye. Kai. Kai.